Rwanda igihugu cyiza cya Gihanga kitavogerwa n'uwezi. U Rwanda rwa Gihanga, u Rwanda rw'impanabana, u Rwanda rw'imisozi igihumbi rutemba amata n'ubuki, tuzakorera bakora imyuka itari bakagira umwami baremera akamwami wa Rwanda agafata igihe cye akajya kurambagira igihugu cye akareba uko abaturage bakora imirimo itandukanye. Barahingaga, barororaga, bakoraga imirimo iteza imbere igihugu cyabo, akagenda arambagira ndetse yishimira ibikorwa byiza abaga bagezeho. Hagiraga n'igihe kandi bakajyana umurorano ibwami bakamushimira, bakamukunda, bakanamwereka ko ibyo bakora babikesha umugisha Imana y'u Rwanda Gihanga yabahaye. Bakajyana umurorano n'imyaka itandukanye kugira ngo ayihe umugisha kandi nabahe abaho umugisha. Rwanda existed long before European colonization. It had its political and socio-economic organization, its culture and customs. It was a sovereign nation. Rwanda clans had a multi-ethnic composition before the introduction of the new Hutu Tutsi Twa, which were composed by colonial and post-colonial bureaucracy. Umukoroni barafashe gahunda yo kugendera Afurika aza mu Rwanda, bareba uko abanyarwanda babanye, ibintu bikabashimishe ariko ntibaheraho babivuga. Baravunyisha umugore n'umwami ariko babatangiye umurimo wabo. N'umwami w'u Rwanda yitwaje imiringa, ibitare, amasaro ndetse n'imyambaro, bamubwira uburyo bashaka kuba no kubana n'abanyarwanda. Umwami ntiyabishima ndetse abatera utwatsi. Rwanda wari utuwe n'abeza, utuje utaka ishema n'ishesha, abanyarwanda buje ubumwe, maze umukoroni ngo abire ati mbatahemo maze mbatahe. Yitegereza ubumwe bwabo, abona ntiyabona aho abahera, atababanga baha amoko, umuhutu, umututsi n'umutwa, yewe bateranye nabo basitaye. Ab'indatano bwaradutanya, abarumwa tugira benshi, yigira ruremarema amoko. Kubiraje i Rwanda, ubunyarwanda buracyendera, bata umututsi n'akaba i Rwanda, atuka
ati umututsi ntakabe i Rwanda, atukwe atotezwe anameneshwe, amacakubiri atangira ubwo 59, 62, 73, umututsi atangira gutotezwa, aranatwikirwa, acibwa n'ishyanga. Wamingufu zirutiza uburusi n'Amerika, nta urugomo bajyana, abegera bose babwira bagatuza amazina z'ibyorezo batunze nkazima, asigana zazicurana, imana izambara nk'igafasha abandi, abantu bagatuza bagatuza. Wamukuru yakomeje muri babandi yari atangije abatwa Abahutu n'Abatutsi, aza gushakamo abazayobora Repubulika ya mbere, maze Abatutsi batera utwatsi abatwa, nuko abiswe Abahutu barabayoboka babaha n'intebe Repubulika ya mbere. Maze Abatutsi bamwe bazihungiraho bagira ngo senge zizabaramira, ariko ibyo ntibyatinze, nabo yaramayeri bari baragiye na guverinoma, maze basiga Abatutsi babahungiyeho, interahamwe zirabirara zitangira kubica ubwo. Bajya kubica nk'abagome, ngo kuba umututsi ni icyaha kibi. Yitwa Rwagashinga. Jenoside yakorewe Abatutsi ikomeza gushyirwa mu bikorwa igihugu cyose, igihugu cyuzura imiborogo, umututsi yicwa Rwagashinyaguro. amacakubiri maze twubake u Rwanda rwacu ruzira amazi. Leta y'ubumwe bw'Abanyarwanda ikora iyo bwabaga, icyura impunzi, ikora isanamitima, yubaka igihugu, umutekano uraganza. Abanyarwanda babaho neza, bariyubaka. Igihugu cyose gikwira amahoro, ibitambambuga, ibibondo, abakuze. Kirasya sinaguhana waramaye sinaguhugura amaji sinagura ndagunda ndagunda imbaraga zawe
your branches. We will maintain our unity. Genocide will never happen again. ati dukunda igihugu cyacu kandi tuzagikorera